Maniga yese kuma gufatura zitwara kwa maniga hamaniga gira icyo ukora hamaniga gira icyo ukora ukora byose miniga gira icyo ukora umusaza gira isuku kandi ugirire isuku mama wawe wubaha umubyeyi nk'uko yakubyaye yiruhije sinirushya mvuga byinshi ndi umusaza muri rapudari kaze afroma biti shimwe purize ndakeka MC wakomeza iyi ni mugeni igihende yabarabara ryanga guhera rigahindura sekinanira ya mihigo itari umugambaniro yewe yakaruraha yarayirangwa n'imiborogo abakobwa babyina nzaramba isake zivuna amayongwe kwa karenga mu gikari umwana w'inyoye uramureba ukamumenya ahorana ubwenge bwe muguzi umukagusaba mugahugariza ku mutima rwose muguzi namenye mugazara tuvuga itangazo intango y'ibara niba mwazeza hanze ndamubwiriza kurimbuka gusize uruzira twishimira ntarwamba nabwo turagira izi no gutera sinkambirane igira icuro bikagira amagana icyaro shingura kirashikamye hari n'ikimikundi utagira y'uko turi mu Rwanda impamvu ndize ni uko asaje niyo rutambuka ijya mu bavumbu rutayumvira kuyagarura rutegwaranura mu ntoki ruterura kugira isumbwe we iyehe zirakamwe we impamvu ndize ni n'ibyishimo byo kukubona uri buzwe mu bitembo mushyira ikintu mu kindi rwamurenze zikagira ihene azabishima yashingiwe igituma byose bibyara inzoga ni ibisabo bihorana isuku niwakwadukira ucunze imyaruda guturukira ruteganyiriza iminega inkuba zese mu bihogo kwa rugabo nyirigira imbi zisanganizwa ingoma n'umugaruriro ikisesura ibi kubona abana batoya nk'aba ngaba bahoze bivuga bakora byinshi muri iki gihe ndetse abenshi batazi cyangwa badashobora n'abakuru muri twe imivugo kwivuga kuririmbira inka ntabwo ari benshi babishobora ariko ni umuco wacu kubona rero abana imyaka 8, 10 bashobora kujya imbere yacu hano bakadukorera ibi birori nagira ngo mbashimire ari bo ari namwe mwese
muri hano kandi ngira ngo n'ababyeyi bari hano mbashimira ariko ngira ngo mbibutse ko dukwiriye gukomeza guteza umuco wacu imbere guteza imbere uburere bwiza abana bagakura bakakurira mu mashuri bakiga bakagira ubumenyi ariko ubumenyi bwiza ni ubushingira ku muco umuco niryo shingiro ry'ubumenyi